Maniriho n'umuhungu wanyu Sami and Joseph. Urukundo rwatangiye ruryoshye, none uko rukura rukugenda rushonga nk'isabune. Rugitangira wambwiye ko utazigera unsiga, none ibintu birashize, ugiye utansezeye. Igendere mukunzi, sinari nzi ko ari ibintu washakaga. Igendere mukunzi, ariko uzangarukira. Igendere mukunzi, sinari nzi ko ari ibintu washakaga. Igendere mukunzi, ariko uzangarukira. Gendere mukunzi, ubwo ni wari uwanjye gusa, umutima wanjye waragukundaga neza, ariko sinari nzi ko ukeneye amafaranga gusa. Gusa ubutaha niwumva utekanye neza, ufite urukundo, udashaka amafaranga, uzagaruke, kuko uwanjye ndagukunda ibihe byose. Igendere, ubwo uzangarukira nzakwakira. Gendere mukunzi, nari nzi ko ari ibintu washakaga. Gendere mukunzi, ariko uzangarukira. Gendere mukunzi, nari nzi ko ari ibintu washakaga. Gendere mukunzi, ariko uzangarukira. Uwo nakunze tukiri bato, nagukunze wambaye uruhu rw'intama, sinamenye ko imbere uri kirura. Wanyerekaga ku nkunda byasaze, maze arashyuha, ariko nibagirwa abo wambeho. Igendere mukunzi, sinari nzi ko ari ibintu washakaga. Igendere mukunzi, ariko uzagaruka. Ese urukundo rw'uburyarya rumaze iki? Ukunda byinshi na bike ukabibura. Wowe nakunze waretse kumbabaza, wagiye wibuka ibihe byiza twanyuranyemo. Igendere mukunzi, ariko sinakwangaga. Igendere mukunzi, sinari nzi ko ari ibintu washakaga. Igendere mukunzi, ariko uzangarukira. Igendere mukunzi, sinari nzi ko ari ibintu washakaga. Igendere mukunzi, ariko uzangarukira.